reka nongere ngo wikaze nshuti wowe dukurikire byose hano ku TV ry'ivindize ko umeze neza twonge kuguha ikaze makuru ibiganiro byacu bya buri munsi reka tudatinze tubabwire ko kongere y'igihugu idasanzwe ishyaka psd yemeje ko mu matora rusange ateganyijwe mu kwezi kwa karindwi bibiri na makumyabiri na kane ni amatora azatorerwamo perezida wa repubulika ndetse n'abadepite iri shyaka rero ryemeje ko bazashyigikira umukandida w'ishyaka fpr inkotanyi paul kagame kuko ngo basanze mu myaka amaze ayobora ari umuyobozi w'indashyikirwa wagejeje byinshi ku gihugu ukunda abanyarwanda kandi na bakamukunda ndetse akubahwa n'amahanga byemerejwe muri kongere y'igihugu ya kabiri idasanzwe y'ishyaka psd igamije gutegura amatora y'umukuru w'igihugu n'amatora y'abadepite ateganyijwe mu kwezi kwa karindwi bibiri na makumyabiri na kane iyi kongere yabaye kuri iwa makumyabiri na kane werur bibiri na makumyabiri na kane perezida w'ishyaka psd dr vincent biruta yavuze ko ari ngombwa kuzirikana inzira y'ubumwe demokarasi n'amajyambere mu myaka mirongo itatu ishize no gukomeza gushimangira ubumwe n'ubwiyunge yavuze ko nyuma byo gukusanya ibitekerezo mu bayoboke b'ishyaka biyemeje ko umukandida ku mwanya wa perezida ishyaka psd rizajyana mu matora y'umukuru w'igihugu ari paul kagame yagize ati mu matora y'umukuru w'igihugu ishyaka psd riba rifite umukandida yaba aturuka mu ishyaka nyirizina cyangwa undi munyarwanda niyo yaba adaturuka mu ishyaka psd ariko tumubonamo ubushobozi twamutangagaho umukandida twabajije abagize ibiro politike tubyunguranaho ibitekerezo dusanga umukandida wacu yazabanya kubahwa paul kagame yahamije ko perezida paul kagame ari umuyobozi w'indashyikirwa werekanye ubushobozi buhambaye akaba umunyarwanda mwiza ukunda abanyarwanda bose ikindi ngo ni uko abanyarwanda bose bamukunda bidashidikanwaho indi ngingo batindi ngo twashingiyeho ni uko ari umuyobozi wubahwa na mahanga Dr. vensa biruta yanavuze ko barebye mu bikorwa perezida kagame yakoze mu myaka maza y'uburi igihugu bagasanga byinshi mu bitekerezo bari bashyize n'imigambi yabo byarashyizwe mu bikorwa ati turebere turebera ture, ku bikorwa yagezeho mu myaka maza y'uburi igihugu kandi tukabona ko ibitekerezo twai twatanze ubushize hari byinshi byagezweho kandi byagezweho kubera ko hari imibanire myiza hagati y'imitwe ya politiki perezida kagame akurikirana rero n'ibitekerezo byatanzwe n'indi mitwe ya politiki ati tukaba rero dushingira ko afite ubushobozi budashidikanwaho ati kandi bikaba bigaragara ko nawe afite ubushake bwo gukorera igihugu

ku mwanya wa kabiri n'amajwi atanu n'ibice cumi na bitanu ku ijana ishyaka psd ryatanze urutonde rw'abakandida barihagararira mu nteko ishinga amategeko muri bibiri na gatatu bibiri n'umunani na cumi na gatatu ndetse na bibiri na cumi n'umunani hose rikaza ku mwanya wa kabiri nyuma ya fpr inkotanyi mu matora ya bibiri na makumyabiri na kane rero ubwo bazaba bizihiza imyaka mirongo itatu n'itatu ishyaka rimaze rivutse bazatanga urutonde ruhabaga abantu mirongo inani barimo n'urubyiruko muri iri shyaka rero bakunzi bacu muri iri shyaka kandi amakuru akomeje guturukayo agera kuri shami tujye tugomba kubashyikiriza nuko muri iri shyaka rya psid ryagaragaje ko migabo rizajyana mu matora rusange yateganyijwe muri nyaka ya 2024 harimo no gushaka uko umubare w'abadepite bahagarariye abanyarwanda yongera ukagera ku ijaa makumyabiri mu gihe abasenateri bo bazagera kuri mirongo ine muri demokarasi igezweho hakoreshwa uburyo bwo guhagararira abaturage mu byerekeye gushyiraho amategeko no kugea uburyo bw'imiyoborere y'igihugu inteko amategeko y'u rwanda ubundi igizwe n'abadepite mirongo inani bahagarariye ya abaturage yashinzwe kuita icumi z'ukwezi kwa cumi bibiri na gatatu isimbu y'iyi nzi bacyo yashyizweho muri gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane jenoside yakorewe abatutsi imaze guhagarikwa n’ingabo zari za fpr inkotanyi uyu mubare w'abahagarariye abaturage wagenwe hashingiwe ku mubare w'abaturage bariho icyo gihe ariko kuri ubu bigenda byikuba kabiri senateri musije ivena aribwo yagezaga kuri kongere y'igihugu ya kabiri idasanzwe icyaka peside imigabo n'imigambi ni ukuvuga manifesto rizajyana mu matora yo muri nyakangurana bibiri na makumyabiri na kane yagaragaje ko kugira ngo demokarasi irusheho gushinga imizi mu banyarwanda bikwiriye ko abahagarariye rubanda bakwiyongera yagize ati peside yifuzaga ko muri iyi manda y'imyaka itanu umubare w'abadepite wava kuri mirongo inani ukajya ku ijana na makumyabiri abasenateri bakava kuri makumyabi na batandatu bakagera kuri mirongo ine icyo gitekerezo gishingiye ku mubare w'abahagarariye abanyarwanda wagiyeho mugihe abanyarwanda bari hagati ya miliyoni zirindwi na miliyoni ubu tugeze kuri miliyoni cumi n'eshatu kandi duhagarirwa ku buryo bugaragara dutekereza kukokoko arikwimakaza demokarasi perezida wa peside dr Vincent biruta yatangaje ko umubare w'abadepite n'abasenateri ukwiye kongerwa kubera ko uwo tugenderaho nuko yavuze ati kubera ko tugenda aho uyu munsi washyizweho hagendewe ku mubare w'abaturage igihugu cyari gifite icyo gihe hagati aho umubare w'abaturage nawo wariyongereye yakomeje agira ati ibitekerezo dutanga rero ntabwo ari ukuvuga ngo umubare w'abadepite tugiye gutora baziyongere muri iyi manda ariko ni ibitekerezo bizaganirwaho ku buryo wenda muri manda izakurikiraho umubare w'abahagarariye abaturage wazaha uhuzwa n'uburyo abaturage ubwabo biyongereye hahamije ko abadepite baba bahagarariye abaturage rero iyo tuvuze ngo twari dufite abadepite mirongo inani mu gihe twari dufite miliyoni umunani z'abaturage ni ukuvuga ko hari umudepite umwe ku baturage ibihumbi ijana ati rero none rero niba abaturage dufite bamaze kujya kuri miliyoni cumi n'eshatu na cumi n'enye dukurikije icyo kigereranyo birumvikana ko umubare wari ukwiriye kuba wongerwa kugira ngo abahagarariye abaturage babe bafite umubare bahagarariye uwo ungana n'uwo bari bahagarariye igihe inteko yashingwaga bwa mbere nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mutwe w'abadepite rero kugeza ubugizwe n'abadepite mirongo inani barimo mirongo itanu na batatu batorwa binyuze mu matora rusange ataziguye akorwa mu ibanga hagatorerwa ku rutonde ndakurwa ndakukarwa amazina y'imitwe ya politiki cyangwa abakandida bigenga hari abandi bakumye bane b'abagore batorwa n'inzego zihariye hakurikijwe inzego z'imiyoborere y'igihugu n'abandi babiri batorwa n'inama y'igihugu y'urubyiruko n'undi umwe utorwa n'inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga igerosena y'u rwanda yo igizwe na makumyabiri na batandatu barimo 12 na babiri batorwa n'inzego zihariye hakurikijwe inzego n'imiterere y'igihugu umunani bashyirwaho na president paul kagame bane bakirwaho babashyirwaho n'ihuriro ry'igihugu bitekerezo imitwe ya politike undi utorwa mu barimu cyangwa abashakashatsi bo muri kaminuza no mashuri makuru ya leta n'undi umwe utorwa mu barimu cyangwa abashakashatsi bo muri kaminuza no mu no mashuri makuru y'igenga kugeza ubu rero ishyaka peside rikaba nk'uko e, natangiye mbibabwira byahisemo nyakuba perezida w repubulika paul kagame kugira ngo abe ari ariwe uzabahagarira mu matora ibi rero nubwo uyu mukuru w'igihugu asanzwe ari wo mu ishyaka rya fpr mu ishyaka psd bavuze ko bafite uburenganzira ndetse basanzwe banabikora ko bashobora gutanga undi mukandida utari mu ishyaka ryabo cyane ko icyo baba bashaka ari ukubona ufite ubushobozi ubishaka kandi ubishoboye muri make rero bakunzi bacu bakaba bahisemo nyakubahwa paul kagame kugira ngo abahagararire mu matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe uyu mwaka rero aya matora azaba ku itariki cumi n'eshanu z'ukwezi kwa karindwi bibiri na makumyabiri na kane ni amatora rero y'umukuru w'igihugu ngira ngo bimaze kumenyerwa ko mu rwanda amatora bari nk'ubukwe abari nk'ibirori ntabwo ari ntamvura uruzibamo nta ntambara nta mirwano nta myigaragambyo nkuko tujya tubibona hirya no hino mu bihugu ngo menya ngo batwitse ibiro by'itora menya ngo batwitse ama mashini oya mu rwanda biba bituje ni umutuzo abantu bajya gutora bishimye bagataha hanyuma bagatangaza rero ibyavuye mu matora nk'ibisanzwe rero bakunzi bacu birumvikana ko abanyarwanda bategerezanyije amatsiko kuzamenya uza uza uyobora u rwanda mu migo ihera ku itariki z'ukwezi kwa karindwi hanyuma rero bakunzi bacu birumvikana ko abanyarwanda bafite amatsiko kandi koko amatora atera amatsiko isi yose ibihanze amaso hoherezwa indorerwizi zituruka mu bihugu bitandukanye kuza kureba ibijyanye n'amatora birumvikana ko rero hari ari igikorwa kinini kiba kigiye kuba inshuti bakunzi bacu mu dukurikire byose hano kuri shami tv twanababwiye ko abadepite bifuza yuko nako abo mu ishyaka peside bifuza yuko abadepite b'u rwanda ijana na makumyabiri hanyuma n'abasenateri bakiyongera mu gihe kugeza ubu ngubu haba abadepite mirongo inani n'abasenateri makumyabiri na batandatu bonyine rero barifuza kuba baziyongera bitewe n'uko umubare w'abanyarwanda bahagarariye nawe wiyongereye iyi nshami tivi gukurikirana uko haciye ingano biroroshye unyarukira n'ijambo sasabusurayibe ugakandaho ubundi wawe ubundi ugahita ubuhandura akandi kantu ngo amazinngo kwaka kamwe ubona amakuru yaca kugeraho ibihe byose kanya turagaruka tuvuga n'ibindi hanyuma tubifurije amatora meza